Rukongoro, ngo niho ryahiriye abarigenda, batarigenda rero bahiriye ibirenge. Mwumva mama, nkunda Amasine, mu mfizi nkunda Rusine, naho mu bakobwa nkunda Umudakubitwa wa Rubayira. Gicaniro ntugasinzi, gicuba nawe ntugacurangane, mfizi ntukarara isuri, bashumba ntimukarara umuhondo, babyeyi muragahorana ibiboro, namwe abakobwa bari mu ruhimbi, nyabusa nimwihewe, namwe ry'Imana izagobora. Izirimo abana we, izirimo abana inkoni iragani, ariko izirimo abagabo inkuyi ikagani. Terega kubangurira inkuku biruta kwicara gusa, burya guhana umugore utakoye umuhaniye rubanda. Ye kaze mbabwire rwirahimu uhamije imwe rwa mbindi ya ruzira mpuye, burya niba mu ngabo z'umuhure none nta n'uwihamagara ngo uhumbye ingohe n'ingogo yabuze aho yajorwa n'ubukombe ikaba mu nkwaya. Iyo ari ryazinyiga nyir'ingoma, iyo rubaye impundu zayimanuye iruhande ziteza iwacu, igeze itunga turije mu misozi ya Kamana Remera, mbere n'abagiye igisumbura yicara agasuzuguro. Harimo Mutamena mutabateze muteme gutaka cyane wakure kuri wakure irawegera ukamya wose aje mukuru utumuga utongo n'utugo yari bukwiye mu gihugu ati nakwica rushemi agatinda burya nitwaza amakuza. Mubyeyi, reka ngushimire, akira inkoro y'inka zawe. Mubyeyi nyakugira Imana, akira inkoro y'inka zawe, urakoze cyane. Igituma nawe urambwira uti ndi umuntu w'umugabo ikingira umugore wawe ni umugore wanjye, ndagushimiye nawe rwose. Burya ni nyamusimbukira kubanza nka bisa n'abatwara bya rubimbura, inkuba irakubita indenga kamere itabiye karame karame nkagira ku ngabira, burya n'udafite ingabira angwa mu nda akanyizwa ati imfura ziragwira. Ni imfura ya data, nkaba ngana na data, nuko umukuru we nanjye wari mukuru wanjye. Ndagushimiye mubyeyi, iki kiganza cyanjye nanjye nasubire kureba izerera, urakoze cyane. Reka nzikorere igisirimo none mugabo ujye muho batinye inkuba batinye tigo. Kera mugabo ntiyabyara. Ngaho mbwira amazina yazo. Zirimo rutikanga impundu zavugiye ku murwa wa Kigali, icyaga cya rwego cyubahiro turabana, imfizi ya Mazimhaka ntigugura yumva umugambi ihorana mu ntwari. Zirimo inyama rubumburi ya Ruburika yakoze intambara ijya rugiye gicumita umuntu irugangazi ntiyamutaka imutema ugusha buri mu byagize mu mugeni. Zari kumwe n'Imana mpira ya Pabuka na Sebikorera by'umurambi n'imvura yazo mugenza n'ingabo zateramanye na Rwogera, zirara ziririmba ruburamo ijoro ryari ryananiye abarinzi. Zafatiye Ndimbati ku giti cy'inyoni, zimukoma urwara mu Rwanda, zimukoma ihembe mu rushyi rw'ukuboko, arataka aratakamba mu ruhande utabara, zimwigirizaho gana maze umutima ziwuhindura umutuku. Abanyaruyenzi babyumvise bakuka umutima, zibumva bwawe zibahumuriza cyane, zitinya umuhumure nta gikuba gicitse n'imodi zirona kwambuka Nyabarongo, bakoma urwamo uzoga inyanja, zirakabuga impinga y'umwe n'abakwigira urya Kamonyi mu bigabiro kwa Mazimhaka, zishinze urugeragere rwa Muhanga, abanyagitarama bazihamagara n'ukuri, zirakabuga umusomo wa Ruhango, zigeze mu Mutasinda rwa Kigoma na Murange, zinywa urugero zirenze urugero zokabyara, zigeze Gatuna rwa Bicuma na Mpanga, ziramukiriza rwagera mu Mataba ya Nyanza mu murenge wa Busasamana, azisanganiza urwuri, zirarakaza ntiyagana, ziramukinira biratinda, maze Rugira zanaguriza mu bihugu. Zirumenya n'umugabo n'ugugurigira n'urugori n'imbaga ku rugendo, barayiririmba ibugwe hirya y'isi, barayiririmba inubwo n'amayaga igeze mu karere ka Bugesera bayambika ikamba ry'ubunga, igeze mu karere ka Ngoma na Kirambi mu mirenge ya Kavoma na Nyarubuye, yakumye umwungeri wo mu rwego wo mu Rwuraguzi rwo mu Ruremure rwa rya Ngoma ya nyina wa Mutara, imurebye imugira ingwiro muri Karagera, ishyize ingozi Kabare na Kigarama n'Ikabarondo barayirahira, igeze mu turere tw'Umutara Gatsibo Nyagatare mu mirenge ya Rwimbogo na Nyarukumbi, ihabyarira imisengo y'ibisenera dore ko imisara tuba dutwaye ubwa mbere, igeze mu bukomane bwa Nyakayaga ihabyarira agasinda adasigana kwambuka Muhanda, isanga imbaga zateraniye Kabeza na Rwamagana, ikina Rwabugezi maze iyi ngugende irakomera, igeze mu turere tw'umujyi wa Kigali ihabyara inyana z'inyamibwa itera iteka rirahamwe bambika umugeni birawegukana, igeze mu majyaruguru Byumba na Ruhengeri rw'umurera abantu mu gahunga k'amarashi kwa Rukara rwa Bishinga, ihabyara indamukana gutaha za Rutanga, igeze iburengerazuba Nyabihuru bavugonore ihabyarira amagambo y'imvugo, igeze mu karere ka Rutsiro ihabyara imbiziga ku maso, igeze mu karere ka Karongi yibaruka umukobwa zari zabyukiriye mu mashyi, igeze mu karere ka Rusizi maze. Isesererana ntabwo ikibi kigira ijambo rijya rubuga yambagira hepfo irahindura inyarubuga igeze mu karere ka Nyanza ibiga n'umuga w'umuganda w'amatungo rugasoro n'umutoni impanuka busasa muganda buri mpanuka myobora mushirarume igeze mu rukari hagara inzinziga ku maso nawe ugira ngo ahubwo imbere mu nzira cyakerereza abagenzi igeze mu karere ka Huye na Gisagara maze bayisaganiza ibisabo bayihubyera busa n'ibyatsi bayihutanga n'imibiri bayihubanira bwirenze bayihabanira bireba igeze mu karere ka Nyamagabe barangamira bose ko kuyireba ariko guharagiza bati noneho haje umuhozi impanuka ruhande yo kwa Mpanda handi ireba gusangira kwa se gusandi mu basangira ryo iterera muri ukasaza bagana ifata rundo yamaze ifata umukara yo kwa Rande iterera akarama yo kwa Kabari ireba urwego kinyama kwa Muhigirwa wa Rwabugi itera impanuka buhoro yo kwa Gabire mu bigabiro kwa iterera amase yo kwa Rusine isimbuka urutindo rwo mu iterera Kibeho yo kwa Nyarwanda izamuka imbugi yo Rubarura igeze ku misiyoni Kibeho ku butaka butagatifu Inyarubuga irapfuka bivuga umusingi. Erega tasira abarenganya ntawafata isahani ngo akomere mu bashyitsi ntabwo nabarenganya bahawe gupfuka. Iterera hirya yo kwa Ngenzi impanuka nyirantema yo kwa Mbonyi umuhungi iterera ururembo kwa Ruhugi ireba ikibiri igeze ku Kanyinya na Nyabicuma isanga Akanyaru karembye Akanyaru kagira intabire Inyarubuga yambagira hejuru ifata ubuyenzi bwo kwa Rwitsibagura iterera uwo rugari ireba Nyamata izamuka ku Ngara na Mubazi igeze mu itaha Nyirantanyana rya Muganza mu Gitwa hejuru ireba mu Rutovu kwa Kayitana isanga baraye bangwa bagabana bagabanya ati umugabane mugabanyijwe mutibagirwa kuvuga utunyana tw'inyama tumwe baririmba u Rwanda rwo n'impazirwa nta ntawireba ngo ahunge ingo ingongo nabuze aho yajya ni nyambatsi ya Rwagaguhu isa n'umurenzi batijana yajya guhashya abanyamahanga isanga iza perezida zihima ntiyatiniga n'ibihetiraha n'abashoborindiye kubyina bagitegereje iyo nkubi bagiye kumva bumva inkongi muhira muga impunzi zirahira mu ngo zabo tukazicuca tugihe tumasa kwa Nyamwakabya. Ababyeyi beza rero bajya kubyara mubyanjye nka ntabwo nacuca ntababwira uko nitwa nuko intore zahise ni gato gato karwabishinga n'abandusha ubunini barusha gutera icyo mu mazina yanjye nitwa Ruheza Tomasi. Nirutabara ndisoga ndingangare bisunga ndisogerwa n'abagaruka bato bankundira ko ndatinya urugamba abakunda bankundira uko nsezera amahiri barakomera sinkura ibirenge nicyo gituma nitwa imanzi ya Bitegera guhirika nimanzi ya Bitegera guhirika ndi n'uwayo rwo mu mihamba n'ibango ry'amakuru nimaze inyigiri igiti zigenda zirabora ku mihayo kwa Bizumwami natera umwe yagaramiye Bizumwami maze araza nkabiharanira gushora ndishira inyoroshyo ndishanyuza nkabera ndumva buzari inyoroshyo ndumurwanyi muzi umuheto wanjye mutwarira ku bundi gutyo Kugira ubwoba kirazira iyo bijeri bahagaze ku gasimbi gasaba mu gasimbi umwana w'umwubatsi ngorwatsi intwari yawe ingarikawuta ntirutinda kwite ntirutemuko ntirutanga abahandi gutaba nitwa Karasani Karusenge gasana nisize akahava nakijije se katika kazi bakariyo nzabana na banyi hindi nabashaka shika zibana ndi muhumure rero muzabyara cyo zabakiza wowe ntari bamujye imbere ndi mu gihumbi ni mujye bari murahanye murye murye mate kagara barwa Imana ntizishikuzwa mu nkingi z'inkoni inzoberanya zamudahakana ntizijya zitongana ziravumera zitungwa n'uwo amatwi yakundiye maze agakamisha u Rwanda zirakama urusizi naho ibyo gusibira byo byarasibanye sintati n'interabuntu za cyamatara zokotse mu bicu hejuru zikura imbishe ku mutima zigatera imbiribiri ku mubiri maze n'uwo zinyoye bakamutura umugeni nimubarebe namwe. Rugamba zabyaye umurenzi, nahimirera abana zatahanye ibiganiro. Ni amashasha ashikuza ishinge ashinze urwara mu rwano, ni amajigija ataryama igicuri, igicuku kirimbanije nayo Gicurasi. Wazimije gimbal. Hindura. Wazimije. Abakobwa ntibahira neza se mama, barakagwira bamwe bahisha ururo na runyami, ntimucure rwego na rwiyamirira, dore ejo bundi rumeneraga bizahimba. Ndavuga inka bene inka bagaseka, nasubizayo intore zigahiga, mvugira Musingo rusumba nkuko yaraye yanze gusumbana ikibumbiro, ikibunda cyaramukiye ku myugariro, yanze gukamirwa mu njome ngo abakobwa b'i Nyanza batazayita igitungirwa bukaka, kandi mu ruramba yose ebyiri igatunga n'abashumba ku ishyamba, ba nyakubyara basiganye kugemura. Mvuge mutarase mama umubera birori, yanze kwabirana igihunga mu gihugu cy'Ababiligi ngo itazagira igihunga ngabo, yanga guteka urushinge n'Umubirigi ngo atayibona ikibera igasangu, nubwo yasimbutse urupangu irataha. Mvuge Rwigema ngabo yewe umubiri ngabiteranya abahitsi, yica abagome mama ikaramya abagabo, ikaremereza n'abari mu ruhimbi mu mpinga y'u Rwanda rwa Gasabo. Ndavuga imbibi we ikagira amabere atunga batahira ku ishyamba, abagore batakowe basiganira kugemura. Dore y'akarigu umurindira nzira nunanga uzantahiriza abana, noneho urantahiriza na Rwanda guhunganga imwe zirangamurura amahindura tugasho. Imbibi we, imbibi we. Kandi imbibi yahuye n'umuhebye bambara yiyobye, ihuye n'umuyoboke arayiyobora, ati nyobora utanyibagiza, nyobora ku giti kinini kwa Ruhoraho. Mama yarazina yamukubise urwara impangira arangira akazi yari afite kumirira ku igare, naho abari baje gukinyana imirizo se mama igongo zibumirira mu ntoki. None bigira yaje bigeza, bigira yaje bigeza, batayizi bayitindagiza. Ugera kubitisha amatwi amahema gakeba imanzi, maze amabere akayizihira rugori rwera n'imanzi ya Rugema. None mvugiye Kagame mama ngabitica isezerano, nkunda ko yarayisiganye inyana inyamaswa mu ishyamba, warahe mukobwa usasigoha izuba rikaka, mama ifura ziserutse ku karuba, iti naraye kwa Nyamusasiri nk'impuzi impogazi zikaraka, turi iwabo w'abakobwa i Gasabo. Ajabundi ukwezi kwibiye mu ijuru nanjye nibira mwiri, noneho amazi yataye ishashi gutega rutabura n'ubwiza nayo yabwimariye ku mubiri, amakaba yayihungiye mu mukura y'ishozi yazingabye mu biganza, amwe y'amahembe tuyita Rwige, iy'amasimbi ku mugongo tuyita Rusesamyugari. Zimugamwe we nayi bamubambara ikineneri, bamubambara ngo ikigaza buryo bamubakigaza bikamba ikambere mu murongo. None mvugiye mama ntiwagize ngo wamujere wigera ugegese, mama uba muremure cyane, iza Rwagasore zawusimbutse nkubirane maze kuba zesereza mu gicu hejuru, zaje zikandagira gisirikare, abatazizi ngo zirafungura, naho abazizi ngo zirafunga amajana. Ngwino mama nyamugenda kamangama, zarahe zanze akaneguro ka rubanda. Ndima rugira we ikagira amabere atunga batahira kwishya, noneho byungunga byago byujura imyambaro byari ubu byuje umutima w'Imana, bya mutima umara Imana imara agahinda wandaruye wanduhawe.